tujyamo ngo bakatubwira ngo turabatutsi ntibashaka ntibadushaka akabona filime ngo na family tujyamo bakatubwira ngo turabahutu ngo ntibadushaka mbese ninzi wanyu ngo ntabwo ngo iwanyu basambaza ko ndi umuhutu umunsi wa mbere naryamanye na niwo munsi mwese nkwita nababajwe cyane nuko mu bintu byarimwe mu bintu bimbabaje byatumye nanashyiraho comment ku kiganiro yakoze yaravuze ngo umugabo nyine yagiye kumutema ashaka kumufungisha ariko baza gusanga ngo ni ikirahure cyatemye umugore intokize nikaba abagiye babisobanuye ariko biza gukururukana narindi kumva umugore avuga ngo azanamo by'amoko ngo umugabo n'ubundi yabanje kumbaza atese ngo ko ndi umuhuti wacu bazanyemera iwanyu bazanyemera abandi bati uno mugore nyamara yakurikiye imitungo ubungubwo ingo zikigiye wowe uri kuzireba mu ndorerwamo turi kuzibonamo cyangwa hari ukundi wari kuzireba muri ino minsi genda ujye kuri TV imwe narindi bo nkurikiranaho ikiganiro yitwa gukira umugezi menya menya ni umugezi menya ni umugenzi je pense ko ni umugezi hari ikiganiro narimo nkurikirana kirimo Aline n'amajwi ye mu buzima jyewe ntago njya nkunda kujyaginga umuntu ntabanje kumva n'impande zombi nta nubwo ari kujyaginga sinjya nkunda gutanga inama ntabanje kumva impande zombi urugo ni urw'abantu babiri yego ibyo baganiriye umunsi bashwana buriya nabari abayobozi baje gutanga ubuhamya nabari abana babaye mu rugo rwabo batanze ubuhamya zero you know zero times zero yes siko zero zero times zero iko zero bivuze ngo umuntu wese ugomba kuguha ubuhamya bwo mu rugo rw'umuntu rw'umugore n'umugabo uzamenye ko ibyo aguhaye amakuru afite byibuze 10% y'ibibera mu rugo yego habe niyo yabonye uko wakubyaye haba niyo y'abandi hanyuma noneho bariya babiri bashakanye niba umwe naza akaguha ubuhamya ujye ufata 50% ubwo ni wango 50% niko kuri kwa Rine 50% niko kuri kwa Berita abandi bo ku ruhande ni 10% nta nubwo ari veni byibuze bivuze ngo rero nushaka kumenya amakuru y'abariya bombi uzafate 50% 50% ya buri umwe 10% y'abaturanyi cyangwa se y'abana babaye muri urwo rugo hanyuma ikindi gikurikiyeho hari ikintu numvise mu byo Aline yavuze nkurikije uburyo bahuyemo kugira abantu ngo bike yafure ku bintu mukora ako kanya niyo waza kunsaba ubuhamya ku mwana wanjye nibyariye ngo nimuguhemo pasi nakuze kuko nderiyane umwana wanjye nawe ari umwana wanjye ngo jyewe ndi mu mutima we ntabwo nzi icyo atekereza ntabwo nzi uwo yaba we kuko buri muntu ari sibyo cyane mbere yo gutanga za pase nimujye mubanza mumenye ngo nanjye ubwanjye narinaniye ese uyu wundi we yubitse ngo hazubikanyemo iki hari umuntu umaze iminsi ambwira umwe mu banyamakuru bene wanyu ngo nimushakire ngo umugore ntuvuge izina ryo wakabyara badore nibyo byeze ntuvuge izina ryo nta mwanya nabona ariko unabaye umuranga nta kibazo mushakiye nimba ari ubona namusubije ko muri varize natwaye hari harimo imyenda yonyine n'umwana urwaye nari impetse mu mugongo nta mugore nigeze njyana muri diaspora ku buryo namuranga nta n'umugabo najyanye muri varize nta n'umugabo nasize mu rwanda ku buryo namuranga igihe cyose jyewe iyo ngiye kuranga umuntu ndabanza nkibaza ngo jyewe ubwanjye uretse jye wiyize hari undi muntu nzi nk'uko niyize birababaje uyu ni shitani ntabwo ari Aline cyangwa se umugabo we
iki kigano ntago yari kukizana mu itangazamakuru uyu munsi cyo umugabo ari we cyangwa ari nuwo ari we kuko icyo gihe bitabiza amamoko kandi ntago bikwiriye ko amoko yabamo urugo rw'umuntu nkuko Eliana bivuze 50% kwijanizwe n'umugore indi 50% kwijanizwe n'umugabo urumva umugabo aho bigera ko umugabo ajya kumanura kadire irimo ifoto yabo umugore n'umugabo kugira ngo iyo foto adakomeza kuyireba agahinda nigeze mvuga ngo agahinda nta gahinda kagakire kabaho nta nagahinda kagakene kabaho agahinda kose kitwa gahinda urumva rero arine ahashaka kubizanamo nk'ibintu by'amoko hagati ye n'umugabo ariko nyamana ntabwo ari byakabaye ari byo ana y'inzora cyangwa ubikara aho dusenga imana imwe rurema gusa bivuze iki rero adamu yari umwe wenyine gusa ntabwo imana yaremye adamu babiri muri edeni ahubwo yaremye adamu nkawe wenyine irangije iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye imuremera eva turuka mu rubavu rero uyu munsi wa none niba dusoma bibiliya nk'abakristo by'ukuri tukaba dusenga by'ukuri tukajya mu nzu z'Imana zubatswe zitwa inzu z'Imana tukaba abakristo tukajya mu matorero mu madini twese ntabwo dukwiye kuba tukindika ibyo bintagari mu mitima yacu ubwo ni uburozi ubwo burozi dukwiye kubukura mu mitima yacu ahubwo tukajya twibuka ibyabaye gusa tukavuga ngo ntibizongere kubaho never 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 again numva ariko mbyumva giye nkanjye Yes, kanizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari, natwe nuko gahunda zimeze neza. Turakomeye, turashima Imana, nge ndi Albert Niyosaba kuri screen zacu, turi kumwe na Reverend Pastor Nyonzima Jean-Claude tugiye kuganira nk'ibisanzwe. Reka tumuhe ikaze atusuhuze, atuganirize abakurikiye Baraka TV twese. Adusuhuze. Murakoze. Ndawusuhuje abari kuri Baraka TV nawe nka Rubin Niyosaba ndawusuhuje abantu bose mbasuhuze bose muri rusange ku isi yose abari mu Rwanda Tanzania Kenya Uganda mu Burundi Zambia Mozambique Malawi South Africa Cameroon Cote d'Ivoire bari abije muri Cote d'Ivoire bari muri Rwanda hirya no hino Rwanda Murangora. Murangora. Mm. Hanyuma abari Schengen mu bihugu bya Schengen. Schengen harimo Bubiligi, Bufaransa, n'ibira bihugu by'Iburayi. Bihugu by'Iburayi, Ujamani, Mudage, Norvege, Finland, Suisse. Ndiye no hino abo bose turasohoje mu izina rya Yesu. Yego. Gacu zagiye twatiri kuganira. Ko mwangu giye kugibura abantu bakavuga bati Ndi mu kiganiro mama uraho ndi mu kiganiro. No mukecuru wanje umbyara waruhamagaye. Oh wow. Ikiganiro gifite umugisha mukecuru agihamagariyemo. Yaracyabasha kureba muri telefone agahamagara. Neza cyane. Umusirimu kabisa. Aracyahamagara. Kuvuga ngo uvuye burayi ryane cya kigana nageze kuvuga ngo Claude Aris arasezeye arigendeye buriya jyewe bashaka gukora pranka sinshaka kubeshya abantu nta burayi nagiyemo sinanakandagirayo ahubwo nagarukiye hafi yabwo ibihugu by'umugabane wa Afurika bigabana n'uburayi byo nabikandagiyemo bajye bari batitire bagire ngo nagiyeyo naba mbapfundikiye sinshaka gupfundikira abantu kandi ndi umukristo ndi umurokore mu izina rya Yesu gukumbura ndamutse ngiyeyo ndamutse ngiye i Burayi Canada Amerika Australia hehe hamwe muri aho nabakumbura bya twajya dukora ibiganiro buri gihe nka kuri ya Eliana ajya mujya mukorana ibiganiro na Eliana None se wakora ikiganiro na Eliane. Eliane afite amavuta. Eliane afite amavuta. Ubwo tuzakorana nta kibazo. Cyangwa ntiwamuhamagaye. Ntabwo ndamuvugisha mwaka ikiganiro gusa twaraganiriye nka kabiri. None se Eliane ko ari umukobwa wa Kristo ari umukozi w'Imana ari umuvugabutumwa. Kubera iki? Ngiye kumuhamagarira. Ngiye kumuhamagarira. Kandi dore ayo onurayine. Yamuhamagaye muvugisha. Niko. Yatari kabisa. Kamuhamagare ni ukuri Eliane ni umukristo kazi
umukozi w'Imana muvuga butumwa mwiza kubera iki utaramuhamagara yani nzamu ubagisha n'isirimbo my sister hello how are you my sister I'm fine how are you I'm fine thank you umeze neza ndi mu kiganiro na Baraka Baraka ngo aragukunda ngo ariko ntwa mu kiganiro Baraka TV Arubeli niyo saba na umwana w'umurokore mwiza cyane afite inyinya avuga neza avuga Yesu ureza cyane ndikubumva mubyeyi amahoro amahoro ya Kristo amahoro ya Kristo abane natwe twese amen Elia Karame ndangiza namayirwe yo kuganira namwe reka nze mbabazaho gato ku kibazo twatiri kuganira Like this is surprise Ah reka tubyite nkabyo Katri kuganira. Yewe ya, mwanzo tinye nuko inago dutinyitse. Katri kwiganirira. Hari inkuru imaze iminsi mu Rwanda niba barayibonye simbizi y'umugore witwa Aline n'umugabo witwa Bertara. Yaravuze ngo umugabo nyine yagiye kumutema ashaka kumufungisha ariko baza gusanga ngo ni ikirahure cyatemye umugore intokize nikaba abagiye babisobanuye ariko biza gukururukana narindi kumva umugore avuga ngo azanamo by'amoko ngo umugabo n'ubundi yabanje kumbaza atese ngo ko ndi umuhuti wacu bazanyemera iwanyu bazanyemera abandi bati uno mugore nyamara yakurikiye imitungo ubungubwo ingo zikigiye wowe uri kuzireba mu ndorerwamo turi kuzibonamo cyangwa hari ukundi wari kuzireba muri ino minsi muransekeje by the way murantunguye nta nubwo nari nzi ko muri mu kigana ahubwo kwa nari maze kohereza umupasiteri message nikanze ko ari kodi yobeyeho muri bisi ubwo ni mwumva urusaku murabyihangana kuko sinari mfitanye gahunda namwe ariko ikibazo mbajije nanjye nakubaza ikibazo ariko reka nayo kukubaza yego genda ujye kuri TV imwe nari ndimo nkurikirana ikiganiro yitwa nkangukira umugezi menya menya ni umugezi menya ni umugenzi je pense ko ni umugezi hari ikiganiro narimo nkurikirana kirimo Aline n'amajwi ye mu buzima jyewe ntago njya nkunda kujyaginga umuntu ntabanje kumva n'impande zombi nta nubwo ari kujyaginga sinjya nkunda gutanga inama ntabanje kumva impande zombi urugo ni urw'abantu babiri yego ibyo baganiriye umunsi bashwana buriya nabari abayobozi baje gutanga ubuhamya nabari abana babaye mu rugo rwabo batanze ubuhamya zero you know zero times zero yes siko zero zero times zero iko zero bivuze ngo umuntu wese ugomba kuguha ubuhamya ubwo mu rugo rw'umuntu rw'umugore n'umugabo uzamenye ko ibyo aguhaye amakuru afite byibuze 10% y'ibibera mu rugo yego habe niyo yabonye uko wakubyaye haba niyo y'abandi hanyuma noneho bariya babiri bashakanye niba umwe naza akaguha ubuhamya ujye ufata 50% ubwo ni wango 50% niko kuri kwa Aline 50% niko kuri kwa Berita abandi bo ku ruhande ni 10% nta nubwo ari veni byibuze bivuze ngo rero nushaka kumenya amakuru y'abari bombi uzafate 50% 50% ya buri umwe 10% y'abaturanyi cyangwa se y'abana babaye muri urwo rugo
hanyuma ikindi gikurikiyeho hari ikintu numvise mu byo Arine yavuze nkurikije uburyo bahuyemo abantu ngo bike yafuru ku bintu umukora ako kanya niyo waza kunsaba ubuhamya ku mwana wanjye nibyariye ngo ni muguhemo pasi nakuze kuko nderiyane umwana wanjye nawe ari umwana wanjye ngo jyewe ndi mu mutima we ntabwo nzi icyo atekereza ntabwo nzi uwo yaba we kuko buri muntu ari sibyo cyane mbere yo gutanga za pase ni mujye mubanza mumenye ngo nanjye ubwanjye narinaniye ese uyu wundi we yubitse ngo hazubikanye miki hari umuntu umaze iminsi ambwira umwe mu banyamakuru bene wanyu ngo nimushakire ngo umugore nuvuga izina ryo kabyara badora nibyo byeze nuvuga izina ryo nta mwanya nabona ariko unabaye umuranga nta kibazo mushakiye nimba ari ubona namusubije ko muri varize natwaye hari harimo imyenda yonyine n'umwana urwaye nari mpetse mu mugongo nta mugore nigeze njyana muri diaspora ku buryo namuranga nta n'umugabo najyanye muri varize nta n'umugabo nasize mu Rwanda ku buryo namuranga igihe cyose jyewe iyo ngiye kuranga umuntu ndabanza nkibaza ngo jyewe ubwanjye uretse jye wiyize hari undi muntu nzi nk'uko niyize rero kirazira kikazirizwa kujya kuranga umuntu kuko ntabwo wowe uri uwo muntu icyakora harya uwitwa nde Albert niyo nsaba ok Albert aka kanya uje ukambwira uti mami ubwo nkoresheje mami kuko ari ry'abantu benshi banyita ukambwira uti dore nkundana n'umwana wawe none ana amakiye wana uhita mbaha inama nk'uyiha rubanda wese sinyiguha nk'ukundanye n'umwana wanjye ko numva kwizera abantu byakuyobeye nawe ntabwo ari ukwizera abantu njye ubwanjye ndizera ariko nta wundi muntu natangira uhamye ijana ku ijana kuko umuntu ni mugari umuntu ahinduka nk'igicu igicu mu kanya ubu iwacu hari akazuba ariko mu kanya gato nakwisanga imvura inyagiye niko nabonye ikirere cy'ahantu kimeze umuntu rero ukajya kuvuga ngo genda muzi ijana ku ijana connection I'm still connected, that is it true? Yeah. Umuntu uzi umuntu n'Imana. Mukunzi wanjye yarambagije umwana nareraga. Yego. Ariko kuko yari abizi ko agenda ajya mba umuranga araceceka arabimbisha ntiyabimbwira barakundana ntabizi twirirwana mu kazi bombi twarakoranaga bombi muri kampani yanjye umukobwa atahe iwanjye musaza wanjye atahe uwe iwabo ariko ko ni musaza wanjye tuvukana kwa papa na mama barakundana igihe kiragera baza kuntangariza yuko bagiye kubana naraturitse ndaseka ndabana icyakora mu mbere sesho kuko murabizi ko iyo ibintu mubimbwira mbere nari kubahunga nkabereka ko ntanabazi mwese uyu munsi muri mu kazi wanjye aracyamfata nka mama we kuko sinigeze nivanga mu rukundo rwabo musaza wanjye aracyamfata nka mushiki we ntabwo nigeze nivanga mu rukundo rwe yego jewe iyo mbonye abantu bakundana ndabasapotinga nkabaha n'inama ABCD2Z none se Eliya barudo gato ndangizaga iyo mbonye abantu bagiye gutandukana mbaha inama yo kudatandukana vuba kuko gufata umwanzuro ukirakaye ni kimwe mu makosa akomeye cyane wicuza nyuma yo gutandukana ariko nkaguha liberite yuko wowe wihitiramo icyo uhisemo nicyo ngusapotingamo rero bivuze ngo sinjya mba umuranga sinjya nanemera abaranga nababajwe cyane nuko
mu bintu bya rime mu bintu bimbabaje byatumye nanashyiraho comment ku kiganiro yakoze. Umuntu witwa Umujyako ni wo muri Eglise wabo ngo Arine yagiye kugisha inama nk'umubyeyi umukuriye nk'umuntu yita gatanche akamugisha inama kuko Bertrand arimo nsaba kuryamana nawe nkora iki mbunda aramubwira ngo abagabo barabuze genda ubikore ndetse se pastor nabivuga ati nzakuvugira nzakuvugira ko ari je wabigutse. Eh nane nane se Elia abo ni barokore dufite uyu munsi nibo barokore rwose ko wabumvise nyine niko bari uyu mwana ngo gende usambane yamara gusambana ingaruka zivuye mu gatangira kumuhunga ndetse akenshi duhita tubabambere mu kuruvuga kandi ari wowe wamushoye aho kwigisha abana gutinya icyaha no guhunga icyaha turigisha abana kujya kugiko. Uranunguye sinarindi muri mudu y'ibiganiro sinari maze iminsi nanakwepa n'usabye interview nkamubwira ko ndi bize kuko hari ibintu nibereyemo. Baraka nyine ni Baraka ni umugisha nyine hari ikibazo nashaka kubabaza. Baraka ni umugisha kandi n'umwana wanjye yitwa Baraka ubwo nyine uramfatishije. Wow, ubwo hari ikintu umuntu yakibaza kubona abana abana nyine bibaye gutyo ubwo ndavuga Arine na Bertara Arine mu kwisobanura kuvuga ko Bertara yamubwiye ati ese ko ndi umuhutu tibanyu bazanyemera wihobibonye mu iyi filozofi na filozofi nabishyiramo kuko nakubwiye yuko ibyo ngibyo ni ukuri kuri hagati yabo babiganira sinari impari nta n'undi wari uhari sibyo. Ikindi cya kabiri niba Arine yaravuze ati nta kibazo icyo waba uri cyo cyose genda gukunda ntabwo uyu munsi yakanabigaruye mu itangazamakuru oya nareba ikibazo bafitanye ye kureba ibyo baganiriye kuko urumva yaje kumwibwira mbere undi aramubwira ati icyo uri cyo cyose genda gukunze sibyo umva ko na nibarije ate se ukunda Bertrand koko cyangwa ukunze imitungo ndati sinzi niba hari imitungo afite ariko yari amaze kumva ko abiburayi rero umuntu wiburayi wese tumva ko yakize ariko inshuti z'umusaraba muzi ko iburayi ari ku isi tuzika ese muzi ko iburayi bapfa ndetse hari n'abapfa nabi kandi bari muri ubwo burayi ahantu ngeze nuko mutari kuri video call nari kubereka abantu baryamye mu muhanda baryamye mu muhanda Baraka babandi unagura utugati muri supermarket ukagenda ukabahereza kuko umuzi bahereza abahomurese ibiwacu i Kigali ntari kuri video call mu ndabereka nkaba ndi gushaka ibyangombwa ngo nambuke Eva murakoze cyane reka mbareke mukomeze urugendo wenda tuzaganira twabiteguye neza ariko murakoze cyane mbashimiye ku nama n'ibitekerezo muduhaye murakoze kuntungura namwe kandi nsaba imbabazi abanyamakuru bose bari bubona iki kiganiro sinabasuzuguye Baraka na Claude barampamije kabisa Yesa guhu mugisha my sister mushiki wanje dada yangu salimia baba wa nyumba na watoto pia. Ya salimia nikirudi nyumbani. Asante sana nakupenda kama dada yangu. Asante sana na mimi nakupenda pia. Asante ubarikiwe tutazidi baadaye. Baraka za Mungu ziwajalie nyote. Amina. Na wakati tuko kwa Baraka TV watu wote ambao nasikia Kiswahili tunawasalimia wote. Tunawasalimia ndugu zetu wote. Amina, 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 amina. Watu wa Belgique wote wabarikiwe. Asante sana. Asante na wewe pia. Hanyuma pastor kadushimire Eliane. Numuvuga butumwa yibere muri Belgique cyangwa mu byibuka nyine ko yagiyeyo umwana arembye ariko amakuru tubona mwameze neza ariko tumushimire pastor nkuko yarabikomojeho rero uriya Arine umvise ikiganiro cye umvise amajwi yatanze Arine
nta numvise agace nakurikiranye agace gatoya ariko uko biri kose ubona ko shitani yinjiye urugo rwabo nibubonye bakurunesha nibubonye nibwo kumunesha ushyira numvise ko ari ngo nasenga ngo numwa DPR rero urumva Eliane we urumva avuze nakarusho ko ari ne yagishije inama mu diakoni urumva ko yamusubije Eliane yabivuze bo nuna guhaye no baryumvise simbize cyane bayisubika reka berana Karubiri ni usaba. Kwa ni tsaru ni usaba. Na ni tsaru baraka. Baraka. Tuta ni tsaru zina riani. Oh ya. Na ni tsaru Arubiri. Baraka. Ijugui na diumviseho gatoya. Na diumviseho gatoya. Suyo rani pano jie. Suyo. Ijugui na diumviseho gatoya riko. Nyamukwe ya ayashi. Alimu ya ajigara demu. Kwa hivyo mimi tujamo mboga tu gira ngutura watuzi Hiwa shaka, hiwa dushaka Kwa wana fiume yungu na fami tujamo kutunga ngutura wahutu Hiwa dushaka Kwese ninzi wanyu Mbuna mungi wanyu wazamba za kundu mhutu Umusu wa mbele Nelija manjina unwa msumese mwitu Uo kukawa odia wa kumbisuti Bah Tanda choga hai Yababaje uyu ni shitani ntabwo arari ni cyangwa susa umugabo we iki kigano ntabwo yari kukizana mu itangazamakuru uyu munsi cyo umugabo ari we cyangwa ari ni wari we kuko icyo gihe bitabizamo amoko kandi ntabwo bikwiriye ko amoko yabamo urugo rw'umuntu nk'uko Eliane bivuze 50% izwi n'umugore indi 50% izwi n'umugabo urumva umugabo aho bigera ko umugabo ajya kumanura kadire irimo ifoto yabo umugore n'umugabo kugira ngo iyo foto adakomeza kuyireba agahinda nigeze mvuga ngo agahinda nta gahinda kagakire kabaho nta nagahinda kagakene kabaho agahinda kose kitwa gahinda urumva rero arine ahashaka kubizanamo nk'ibintu by'amoko hagati ye n'umugabo ariko nyamana ntabwo ari byakabaye ari byo nge numvise ikiganiro karege ya Jean Baptiste Omari yakoreye ku muryango TV avuga ko yasuye Arine ko ari umugore mwiza aramutaka ko ari umugore mwiza asa neza mbese yamutatse neza musiga amavuta na parufe byose ariko mu byukuri iyo urebye acumugari mu kinyarwanda ngo ushaka gukiza abavandimwe ararama karigira ntabwo yararamye uburyo namwumvise yavuze ntiyararamye yego iyo urarama rero ujya hagati na hagati ntabwo iyo urebye hasi ureba ibirenge ukavuga uti biratsitara wareba ku maboko ukavuga ati aya maboko rekangire gutya cyangwa nkunjengire gutya ariko iyo ushaka gucuru banza rw'abavandimwe urararama gusa ikiza kirimo nuko numvise minkuru nziza ko umugore yagiye kuri parike gusabira imbabazi umugabo kagarama hari akicukiro urumva ibyo bapfaga rero harimo management uburyo niba narakurikiranye ikiganiro neza urumva niba umugabo yarafataga miliyoni imwe na magana yo guha umugore ngo ahahe mu kwezi ibintu runaka so ayo mafaranga yaburamo essence karije yavuze ngo imodoka iraparitse yarava fo y'umweru shasha novo modeli ngo ariko nta essence ngo kuburyo hari n'umuturanyi arine yasabaga umuturanyi ngo ubajyane umwana ku ishuri ngira ngo ubwo umuturanyi nawe aha abana babo biga niho n'umwana w'uwo muntu yigaga urumva miliyoni na magana wabura gukora management yo kubika essence koko essence y'ijana 50 ntibyagira rero urumva mu mibanire yabo hashobora kuba harimo na management yo kumanaginga urugo financial y'urugo ugasanga ari ibintu batahuzaga ikindi nanone iyo bigeze aho no gufuha nabyo bizamo mu buryo bumwe cyabo umugabo cyangwa se umugore
kandi ukunda uramufuhira gufuha rero ni urukundo gufuha si bunabi gufuha si urwango gufuha no gufuhira ntuze ariko urumva wafuhira umuntu mutirirwa na se urumva ni mu mugaba ngeze amakajya mu bubirigi none se yari mu bubirigi ararana n'umugore ari mu bubirigirwana n'umugore cyangwa umugore abari kumwe n'umugabo urumva rero shitani no winjiye urwo rugo rwabo ntabwo twavuga karamoko kuko abantu bakwiye kujya batandukanya ikintu n'ikindi kuko niba Perezida wa Repubulika avuga ati turi abanyarwanda natwe twemera ko turi abanyarwanda koko Perezida yaravuze ati uzajya Australia ugende uvuga kuri umuhutu ntabwo bazamenya ubuhutu bwawe ubwo aribwo ariko nuvuga kuri umunyarwanda bazakumva nuvuga kuri umututsi ntibazakumva bazumva kuri umunyarwanda ndi umunyarwanda niyo mpamvu leta idukangura leta yadushyiriho gahunda ya ndi umunyarwanda dukwiye kuba rero niba tunyura mu kandi ngirya mukuru icyifuzo cy'umutegetsi ni itegeko abantu dukwiye kuva mu moko tukava mu byo turimo abo tukaba bo turiho tukaba abanyarwanda urumva umwe nakora iko umwe nakora iko sundi akitwaza ati nduyu ndubwo ku bunubu ni ikibazo wumvise umugabo gisagara ngire ngo wafashwe arafungwa nawe nawe wari wazanye ibyingenga bitekerezo so urumva rero gusa icyo dushimira leta inzego z'umutekano z'u Rwanda zirimaso kandi mu byukuri ni byiza ko hubahirizwa ibiba byatowe n'abanyarwanda ibiba byemejwe n'abanyarwanda mu itegeko nshinga ibiba byemejwe n'abadepute nibo tuba twaratoye ngo batubere amaso baturebe ni intwa za Rwanda ntabwo ibintu by'amoko byakabe bikirangwa mu banyarwanda kuko iby'amoko tuzaho byatugejeje amahano yagwiriye u Rwanda Genocide yakorewe abatutsi cy'Imata 94 ubwabyo byakabi bitwigisha kandi kindi igihe cyo nayisabira na leta ubundi ibi bintu ntabwo bikwiriye kuko buriya leta yacu ibikwiye kutureba niyo igomba kuturebera amahano yagwiriye abanyarwanda 94 ubwo kumwe bwicaga ubundi Genocide yakorewe abatutsi so tubyite ngo bamwe mu bahutu bakoze ama baba impundamugano bamwe mubaho iyo bavuze ngo genocide yakorewe abatutsi nuvuga ngo ni bande bayikoze agomba no kuba abayikoze abariho yakorewe abatutsi hari abayikoze rero ni bamwe mubahutu bakoze iyo genocide yakorewe abatutsi bishe bene wabo banyarwanda so urumva rero ibyo ntabwo twabikinga ngo tubihishe kuko iyo tuvuze ngo genocide yakorewe abatutsi tugomba no kuba tugaragaza yakozwe nabandi nta mukongomani wayikoze nta muzungu wayikoze n'ababa barifatanyije ariko harabo bashyigikiye so urumva rero ibyo nibyo tusaba leta kugira ngo ibirwanye birusheho kugira kuko abantu batazagira ngo leta zose ni zimwe leta ntabwo ari zimwe hari abakoze genocide yakorewe abatutsi hari n'abayirwanyije so abarwanyije rero ni FPR leta ya FPR inkotanyi tuyishimire kandi mu byukuri ntitwabura gushima Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuko hari ibyo Imana yamuyoboyemo yaramuyoboye imuyobora mbese mugira umuyoboro kugira ngo igihugu cyacu kizuke cyari cyapfuye ariko ubu kimaze kugera kure mu ruhando rw'ibihugu bitandukanye ku isi yose u Rwanda ruravugwa u Rwanda ruramamaye reka dusenge Imana idufashe ubwo ibiciro by'ibyo ariko ku isi kwabonye ko ibiciro bikomeye ariko se bwo umusore ariko nubwo umusore ibiciro ntubibona ku isoko nse ndo umusore sinjya pasta ariko rero si u Rwanda gusa byarakaze kigura 2400 ngahe niba ugandirwa ibintu birakaze na Tanzania nuko ntabwo ari u Rwanda gusa dusenga Imana rero ubwo iduhe ibyo kurya kuko inzara buriya reka rero nkubwira Ruberi inzara ntabwo iza umututsi ukwasa inzara ntiza umuhutu inzara ntiza umukongomani inzara ntiza umugande ntiza umutanzaniya inzara ifata uwo ari we wese intambara dufite si y'amoko dufite intambara y'inzara niyo twakabaye duhangana nayo ibindi ntawe ushobora kujya mu iduka ntawe ugurira umuhutu cyangwa agurira umututsi ngo avuge ngo ndagurira umututsi kuko ari umututsi cyangwa ndagurira umutwa kuko ari umutwa uwasigajwe inyuma n'amateka cyangwa ndagurira umukongomani kuko ari umukongomani ugiye kugura wese mu iduka agura icyo ashaka
oya so ashaka kugurira ahubwo icyo ashaka kugura aho kiri ni hakigurira wabyumvise neza ibyo rero nibyo bitandu umunyarwanda muri ndu umunyarwanda rero ntabwo abahiduka ry'abanaba ngo bagurirwe nubwo kubunuba kandi ubwo bwoko mu Rwanda ntabwo dufite kibazo nuko tuvuga ngo byaracitse ahubwo bamwe bakaba bakibibiba ngo yari yambwiye ngo tuzashakana ngo se ngo bazanyemera ngo baza ibyo ntabwo bikwa bikwiye kuba bikiba mu banyarwanda turi abanyarwanda bamwe ndikanyarwanda president Paul Nyakwa president Afrika yaravuze ati ugiye mu bazungu ukajya mu Canada ukajya Australia ukajya America ukajya mu Bubiligi mu Burayi ntabwo uzababwira ubwoko bwawe ahubwo bazamenya ngo uri umunyarwanda babwire ko uri umunyarwanda nibyo bintu bazakira ibyo bintu rero natwe nibyo twakabaye tugenderamo twemera kuko uyu munsi wa none nta rusengero rw'abahutu rubaho nta rusengero rw'abatutsi rubaho nta rusengero rw'abasigaje mu nyamateka babaho oya ni urusengero rw'abanyarwanda ni urusengero kandi iyo hatanga ibyangombwa ni hatanga ibyangombwa bivuga ngo urinde ibyo mu Rwanda ntabyo tukigira so urumva rero uvuga ko Karegeya yabogamaga kandi utari waganira na Bertrand nawe ngakubwira uruhande rwe Bertrand ibyo byo byose Karegeya hari uko yatangiye avuga mbere urabona koze ibiganiro no musesenguza asese yasesenguye ku Muryango TV asesengura kuri Primo Media TV show zirenge zingahe asesengura kuri Jaras TV aho zigendera mukurikiranaga rero imvugo ye we yumvise ibyo umugore yamubwiye abari byahagaraho ijana ku ijana ni nkuko umugore yatanze ikirego muri libo ariko ntiyaganiye na Bertrand yarafunze ntiyaganiye na Bertrand ngo yumve Bertrand yavuze iki Bertrand ahumeka iki ni iki cyababaje Bertrand ibintu nk'ibyo rero buriya niyo mpamvu bavuga ngo gucurubanza ni byiza ko wumva uyu ukumva n'uyu ariko iyo wumvise umuntu umwe wumva kari we munyakuri buriya umuntu umwe yatanga ikirego utanga ikirego yatanga ikirego n'agahinda ke yabafite wumva kari umunyamubabaro ari umunyakuri ariko wireguri yaje ahita asesa ikirego wabyumvise uwireguri yahageze uravuga ati wabo ntiyara tubeshye kabisa burya nuko byari bimeze none icyo gihe rero buriya yari niyo mpamvu yavuze ngo 50% 50% umwe wese afite 50% nuvuga ngo Arina afite 50% y'ibyo yavuga byo mu buriri mu nzu mu rushako ni ubizi abakozi ntibabizi abakozi bagira 10% cyangwa 15% ariko umudamu ni uzi icyamubabaje mu nzu icyo rero ntabwo ari cyo twe ntidukwiye kukimenya mu itangazamakuru urabyumva neza ntabwo ari twe tugomba kukimenya ahubwo kigomba kumenywa na famiye ya Rine na famiye ya Bertrand Pare na Marine ariko hari umugore yavuze ko bajya gusezerana hari ukuntu byagendaga Bertrand agenda aheza umuryango ibintu nk'ibyo nabyumvise mwa kino kiganiro aheza umuryango wese aheza umuryango wa Rine wa umugabo none se harundi mugore w'isezerano Bertrand yarafite urumva ibyo buriya ukurega ntakurega ibyiza wabyumvise Ruberi ukurega ntakurega ibyiza ukurega ashakisha ikintu gitumi ashakisha ingingo mu rubanza rigakora ingingo hakora ibimenyetso iyo udafite ibimenyetso mu rubanza uratsindwa rero buriya ari nashobora gukora ibyo byo kuvuga ibyo byose kugira ngo yishakire ingingo yamurengera mu bantu bavuga batari ku mugore yafungisha umugabo ateye umugore ibintu nkabiri yabikora gute ibintu nk'ibyo noneho Bertrand nawe aramutsaje nawe agasobanura nk'ibya Arine nka madamu kwe nawe yasobanura byinshi bitandukanye n'ibya Arine agahinda ke uramutse uhura nawe akakumenera umutima akakubwira ibyo mu mutima we ibyamubabaje wavuga utari ko ibi bintu ni ibiki rero icyo twavuga no gusengera ingo muri iki gihe no gusengera ingo shitani ashaka gusenya ingo za benshi zabubatse bibiri bavuga ngo nuko murwanya shitani nabazabahunga rero se muri commentaire abantu benshi ubona bataganisha ku kibazo gihari ahubwo bakaganisha ngo ushaka kufungisha umugabo wibonera imitungo wowe sha imitungo buriya narakubwiye ngo nigeze dukorana ikiganiro ndakubwira ngo hari abantu bashaka bakeneye gushaka kubaka urugo by'ukuri koko hari n'abashaka bakeneye imitungo 50 bakeneye ati tuzakubita 50-50 ariko iyo nibaza yuko
yenda ryine sibyo yaragambiriye kuko numva ko nantuze na Jim Tonic ya na Jim yari yabuze ngo hari ahantu yari yashyize mu cyumba ngo yangaga yuko amahuye niba ari amahwezi niba ari ibicyabyayijyaho niko nabyumvise karijya bisobanura kuri ntuze ku muryango TV kuko karijya yagiye yo ngo abonana na Rina na musura mu rugo rero urumva yaza kuba ari imitungo wa mugani yo Jim umugabo yavuga atayiri kwirihe kuko ngo umugabo ntiyari yarungurutse mu byumba hose ngarebe yakaba yarayigurishije ariko urumva ko ngo ihari niko nabyumvise rero urumva iyo umuntu ari mu kibazo abantu bamushakira ibyaha bamushakira amakosa ariko ntabwo twavuga ngo ari ine ngo yaje ashaka imitungo kuko twese ntawuze umutima we ntawuze icyo yaje ashaka yaje ashaka umugabo urumva urugo abyayemo rimwe akabyanamo kabiri yego ngo yarafite n'umwana we yabyaye ahandi niko mbyumva sinzi okay so urumva rero ntabwo twavuga ngo yari yaje ashaka imitungo mu byukuri ibyo ngo ibyo kwaba ari kugerekera abantu kandi tutabihagazeho twese ntawo ba mu mutima we kandi gusa abandi bavuga ngo ibyamoko ngo biki nabyo nibwira yuko amategeko arareba ubugenza cyaha nicyo bubereyeho kandi ubwo urumva niba uburyo yatanze imikirego ubundi umuntu ashobora gutanga ikirego abantu kandi tubabwire uko umuntu atanze ikirego si kuwarega ahanwa ahubwo ko ari ukugira ngo inzego zibifitiye ububasha zigenze icyo cyaha zimenye ibibazo biraturuka he ninde uzana ibibazo biraturuka he birava he birajya he ariko ntabwo uko umuntu arezwe kose ariko ubutabera buhera ku bumuhana yego muri Imana tubwiriza no munsi tugasoza n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana tubwiriza no munsi tugasoza n'ijambo ry'Imana wubaka ingo n'ubundi nk'ibisanzwe baragira bya bindi wa mu senateur yabwiye musenyeri oya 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 turasoma mu kuva Mose turasoma mu kuva 10:33 duhere ku murongo wa 14 tumanuke aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure wo no witeka wabwiraga kamwe wabwiraga Mose ko azajyana nawe kamuruhura Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino ikizamenyekanya yuko je n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha niki suko ujyana natwe bigatuma je n'ubwoko bwawe dutandukanwa n'amahanga yose yo mwisi Uwiteka abwira Mose ati niki uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana Uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe nzivugira mu izina imbere yawe kuko ndi Uwiteka kandi nzagirira ubuntu uwo nzabugirira ubumuntu kandi nzababarira uwo nzababarira kandi ati ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho kandi Uwiteka ati haraho hari ahantu bugufi bwanjye nawe uzahagarare ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngo utwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho maze ngo utwikurureho ikiganza cyanjye urebe mu mugongo hanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka wabyumvise Rubere hari ahantu bugufi bw'Imana Mose yashakaga kureba mu maso h'Imana Imana iramubwira ngo ntabwo wareba mu maso yanjye ngo ubeho icyakora hari ahantu bugufi bwanjye uzahahagarare nkunyureho ku busate bw'amabuye wareba mu mugongo hanjye ariko mu maso ntiwahareba ngo ubeho nta muntu ureba mu maso hari igihe dusenga tukavuga ngo Mana twiyereke turashaka kureba mu maso yawe Mana twiyereke urabyumva neza ntabwo twareba mu maso y'Imana ngo tubeho amaso y'Imana ni ikindi kintu gihambaye amaso y'Imana ntarebwa ahubwo ibikorwa Imana idukorera ubwabyo nibyo bitwereka Imana ntabwo Imana tuye nta muntu urebesha Imana nta muntu urabonye Imana ukwisa nyirizina
imana si insina imana si inzu imana si kamera imana si mikoro imana si zi telefone tureba imana si ya makaro imana tuyirebera mu mirimo yayo n'ibikorwa byayo ibimenyetso n'ibitangaza idukorera aho niho turebera imana bugufi bw'imana wabyumvise neza ubu rero Bertrand na Aline iyo baza kuba bugufi bw'imana imana yari kubanyuraho ikabashyira mu busate bwayo nundi muntu wese utukurikirana kuri Baraka TV kuba hafi y'imana kugendana n'Imana gukurikira Imana kureba Yesu gushakisha Yesu yarageye muri Tanzania ya nigeze kujya muri Tanzania 2022 na kabiri na rimwe ndimo nduzuza muri ture dupapuro twuzuzwa muri migration harahanditse ngo uraya wako ubwira igihugu bwawe ndi umunyarwanda kabira yako ndandika ndandika umunyarwanda ngo sasa ngo wahutu na watusi Rwanda tunawo sikyani wanini sima kabira ndababwira ni sisi hatuna kabila Rwanda kabila yetu sisi ni wanyarwanda sisi uraia ni wanyarwanda uraia wangu ni munyarwanda tena kabila yangu mimi ni munyarwanda ubwana gihugu bwanje ndu munyarwanda n'ubwoko bwanje ndu munyarwanda wabyumvise neza twebwe ro nk'abanyarwanda nitwe tukwe kubicengeza mu banyamahanga abatwumvisemo ubuhutu ubututsi n'ubutwa bwa kera uyu munsi nabasigaje inyuma y'amateka ibyo twe mu Rwanda ntitukibifite ahubwo nubibitse mu mutima we abyigumanira ariko bidasohoka ngo birenge umuntu abigehanze ngo atukundi wa nguri kanaka atukundi wowe uyu nuyu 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 oya byigumire mu nda bibaye byiza biruke abiruke abantu atabirukira mu bantu ngo babimenye uwariwe turi abanyarwanda president republica yaravuze ati ugiye mu mahanga ukavuka ubwoko bwa ubwo bwoko kaburata waburya bwa kugaburira bwagira gute bamenye urinde uri umunyarwanda uvuga kuri umunyarwanda abantu bakakumva kandi uko ni nako kuri rero jyewe ku rwange ruhande navuga ngo nk'abanyarwanda turi abanyarwanda iby'ubwoko ntibikwiye kuranga umunyarwanda kuko ubutaka turiho ni ubutaka bw'u Rwanda uyu munsi wa none ubuse reka tugire urugero ubu hari umuntu imodoka za kera urumva havuyeho plaque z'imodoka Butare yari ifite plaque y'imodoka prefecture ya Butare yari ifite plaque y'imodoka Gitarama yari ifite plaque y'imodoka ya Gitarama Gisenyi yari ifite plaque y'imodoka ya Gisenyi Ruhengeri yari ifite plaque y'imodoka ya prefecture ya Ruhengeri Kibungo yari ifite plaque y'imodoka ya prefecture ya Kibungo byumba kwa ruko Kigali ngari yari uko Kigali y'umujyi yari uko so urumva rero gikongoro byaruko cyangwa gubyaruko ariko ibyo bintu byose byavuyeho niba haravuye hizo plaque hakavaho indaga muntu yari rimamo ku buhutu butwa ubututsi kuki ibintu utwo tuntu tukirandaga mu mitima y'abantu ngo amoko ngo ibi nibi rero urumva twe tukwiye kuba umunyarwanda umunyarwanda niyo identite ihatse ibindi byose ntabwo dukwiye kuba dufata ibindi bintu ngo tubishyiremo nta uburya ntava irusoro sindabona imva y'abahutu sindabona imva y'abatutsi sindabona imva y'abasigaje mu mateka zose zitwa imva wabyumvise neza mu mangazini muri Mateusi za Remera n'ahandi za Nyabugogo muri gare sindabona imodoka y'umutwa cyangwa y'umututsi cyangwa y'umuhutu ariko nivuga abatwa bambabarire ni bya kera uyu munsi nabasigaje mu mateka nta mangazini umuntu ajya guhahiramo ngo ndahahira kwa kanaka urabyumva neza ngo ndahahira kwa kanaka kukaruyunguye ahubwo icyo umuntu acuruza undadafite nicyo umuntu ajya kugura iyo ugiye kugura costume cyangwa inkweto cyangwa imyenda y'abana cyangwa se ambakayi n'ibindi ntabwo uvuga ngo uragura kwa kanaka ahubwo ugura kuko umuntu afite restora ziba nyinshi umuntu akarya hashaka uko bimeze gutyo rero ni nabwo buryo bwiza budufata nk'abanyarwanda nk'abakozi b'Imana nk'abagaburi by'Imana nk'abategeje kugaruka kwa Yesu kuko ari ihame ridakuka mu ijuru nta mana ebyiri zihaba mu ijuru hari Imana imwe rurema yonyine Abefeso ibice bine nyire ngo duhere ku mwaka wa 11 haravuga ngo hariho Imana imwe kwemera kumwe umubatizo umwe ntabwo hari Imana ebyiri mu ijuru ntabwo hazaba Imana y'abahutu ntihazaba Imana y'abatutsi ntihazaba Imana y'abaki ntihazaba Imana y'abagande ntihazaba Imana y'abanyarwanda ntihazaba Imana y'abakongomani ntihazaba Imana y'abarundi ntihazaba Imana y'abanyamerika ntihazaba Imana y'abanyakanada reka da mu ijuru twese tuzaba tumeze nk'abamarayika tuzaba twitwa abana b'Imana dusenga Imana imwe ntabwo dusenga Imana y'ubugufi cyangwa uburebure ntabwo dusenga Imana y'inzora cyangwa ibikara ahubwo dusenga Imana imwe rurema gusa bivuze iki rero Adamu yari umwe wenyine gusa ntabwo Imana yaremye ba Adamu babiri muri Edeni ahubwo yaremye Adamu nkawe wenyine
irangije iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye imuremera Eva turuka mu rubavu rero uyu munsi wa none niba dusoma bibiliya nka bakristo byukuri tukaba dusenga byukuri tukajya mu nzu z'Imana zubatswe zitwa inzu z'Imana tukaba bakristo tukajya mu matoro mu madini twese ntabwo twe kuba tukindika ibyo bintagari mu mitima yacu ubwo ni uburozi ubwo burozi dukwiye kubukura mu mitima yacu ahubwo tukajya twibuka ibyabaye gusa tukavuga ngo ntibizongere kubaho never yake numva ariko mbyumva giye nkanjye reka dusoze duhanimiro yawe bonero dusoze insengesho urakoze cyane so nsaba abantu begere hafi bugufi bw'Imana hari ahantu bugufi bwanjye niko Imana yavuze uzahahagarare mu busate bw'amabuye aho niho nzivugira aho niho nzaganira nawe uko niko Imana ivuga rero ndifuriza buri muntu wese nyamuneka ejo utazabura gushaka ngo uriya ninde nguri yavuka he uriya nuwo kwande Imana niyo ishakira umuntu Imana niyo yubaka urugo uwiteka atari ubatse urugo abubatse ubakira ubusa uwiteka atari inzu umudugudu barinzi barindira ubusa uyu munsi wa none arube ndifuriza buri muntu wese kuba muri Kristo Yesu kwegera Imana kuba bugufi bw'Imana kwirinda icya kwirinda marari kwirinda moko kwirinda ibyadutandukanya ibyadusubiza inyuma biragatsindwa n'uwiteka twese turi abanyarwanda gahunda ndu munyarwanda ndu munyarwanda yaba ruri mu Rwanda yaba ruri hanze y'u Rwanda muri diaspora twese turaba nyarwanda numva ari ibyo ngibyo rero navuga muri iki kiganiro wabumpaye tube bugufi bw'Imana dukunda Imana n'igihugu dukunda igihugu nibyacyo n'ubuyobozi ubuyobozi butunyorosha budushyire ku murongo sitati itegeko ryitwa itegeko urenzeho gato ukase gato bamunyorosha ibyo numva ari byo bizadushyira ku murongo ariko hamwe n'Imana mbere na mbere dushyira Imana Imana tuyigira nyambere kuko turi abanyarwanda n'igihugu cy'abanyarwanda nta ntuze nta kibyarano cy'u Rwanda gihari twese twitwa abanyarwanda Imana ibahe umugisha so telefone ni 0781 51 97 0781 51 97 barayisanga kuri ekara Mana turagushimye mu izina rya Yesu witwa ndiho kandi uzahora iteka ryose wafashe abisiraheli wohereza Mose abakura mu gihugu cya Egiputa mu Misiri umuhereza inkoni inkoni uramubwira ngo ni inkoni izahinduka inzoka imbere y'umwami Farawo ageze imbere ya Farawo ya nkoni ihinduka inzoka nkuko byari biri Farawo nawe yari afite inzoka inkoni ya Mose imiragura ubuyoka bwose bwo muri Egiputa bwo kwa Farawo bibigaragara ko ari ibimenyetso n'ibitangaza ukoresheje Mose Mwami Imana mu gihe gisa nk'iki twibuka twiyubaka ndagira ngo wubake buri munyarwanda wese aherereye hose mu Rwanda n'abari hanze data twese ibyabaye ntibizongere kandi izina data twese ijambo iryo ariyo ryose ryatandukanye umunyarwanda uwo ari we wese Mwami Imana turaryamaganye mu izina rya Yesu urakoze Kristo kubyumva no kubikora wubake ingo zisenyuka zongere zubakike jambo wabwiye Yeremiya mbwiye ngo nzongera kukubaka kandi n'inkubako zaba wubakitse wa mwari w'i Siyoni we wa mwari wo mu Rwanda wa mugabo mu Rwanda we aho wa hose ku isi yose no muri diaspora mwami Imana ngwino wongere twubake kandi tuzaba twubakitse ngwino twubake rero nk'uko insanganyamatsiko ivuga ngo twibuke twiyubaka wubake buri muntu wese abababaye bahumurizwe nawe abarira bahanagurwe nawe mwami Imana ushyira umunezero mu mitima yacu kugira ngo data twese Kristo uzabugarutse tuzishimire kubana nawe ngwino uganze kandi utegeke kuri Baraka TV buri muntu wese umusange umuganirize umuremere data twese amashimwe umuremere ubuhamya bw'ibyiza mwami Imana ibyatubabaje ni byinshi intimba n'agahinda byabaye byinshi agahinda kose kitwa gahinda uba data twese ubatse afite agahinda utubatse afite agahinda ukiza afite agahinda uwitwa ko afite ubutunzi afite agahinda n'utabufite afite agahinda buri muntu wese agahinda afite nta gahinda kagakire kabaho nta n'agahinda kagakine kabaho buri gahinda kose kitwa gahinda urakoze Kristo uhumurize buri muntu wese abababaye bahumurizwe nawe abarwayi bakizwe nawe intambara zo mu mitima zose reka ziteshwe agaciro mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amena Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom.